Reka mbasuhuze kandi mbifurize byiza mwe mukomeje kurikira. Reka kandi by'umwihariko nyine, nk'uko dusanzwe tubigenza, tuhereze n'ikaze abakunzi bacu bari muri diaspora, bumve ko tubahaye ikaze. Uyu munsi rero, kuri uyu wa gatandatu nyine, mu ijoro nyine nibwo baraye bataramye. Ibintu byinshi byaranze nyine iki gitaramo, dore ko nyine haranzwemo n'amarira, gukizwa ndetse no gusenga bidasanzwe. Aho rero Dorcas nyine ubarizwa muri timu ya MI Empire nyine, aho yagaragaje amarangamutima ye rwose ararira, kwihangana biranga arebye nyine urukundo baberetse rudasanzwe, dore ko nyine uretse kuririmba banasenze bararamya. Dorcas yanyujijemo rwose ararira, ibintu byakoze ku marangamutima ya benshi nyine bari bitabiriye iki gitaramo. Gusa nanone urukundo cyangwa se uburyo begereje iki gitaramo umutima wabo, wabonaga rwose ko ari ibintu bidasanzwe. Barasenga, begera Imana. Bamaze gusenga, icyakurikiyeho nta kindi, ahubwo bagiye barasirimba bidasanzwe, bimwe bidasanzwe rwose. Ndagira ngo muri kubona amashusho ya Vestine, aho rero nawe yanyujijemo rwose arasirimba, arangije ajya kuri kamera arababwira ati: "Kuri ubu umeze neza cyane, kandi nta n'ikibazo gukorera Imana, dore ko nyine nta n'uruhombo rurimo." Ibi nyine mbivuze bishingiye ku bagiye bagaragaza amarangamutima yabo, dore ko yahise ko anakuramo inkweto nyine, bigaragaza urukundo nyine yari yahaye nyine aba bantu bari bakurikiye iki gitaramo. Nabo bari bakuyemo inkweto rwose, ubona ko ibintu bari babyegereje umutima ku buryo budasanzwe. Wabonaga rwose ibyishimo, morale, akanyamuneza ari kose kubona itsinda Vestina Dorcas bageze ku ndirimbo Yebo, ibintu bibi bindi bindi, dore ko iyi ndirimbo yagiye ikora amateka. Si amateka gusa yagiye ikora nyine, uretse kuba yakifashishwa kuri stage, yagiye inakora amateka agiye atandukanye, by'umwihariko nyine mu bihugu bitandukanye nka Kenya. Ahangaha murabyibuka ubwo bari i Musanze, muri cya gitaramo tutasibye nanone kubagezaho, mwabonye ko indirimbo Yebo yakoze amateka ku bantu bari bitabiriye iki gitaramo nyine hariya i Musanze. Muragira ngo murabyibuka, mwarabibonye. Ni igitaramo rwose cyagenze neza, ariko iyo bageze ku indirimbo Yebo, n'umwana rwose ava hasi yarangiza akabyina. Bageze ku indirimbo Yebo, ubona ko rwose bahise ko bahaguruka barabyina ku buryo budasanzwe. Mbona ko ingeri zose, si urubyiruko gusa rwitabiriye nyine iki gitaramo, ariko nubwo ubona nyine urubyiruko arirwo rwiganjemo, ariko si urubyiruko gusa, dore ko n'abakuru nabo bari inyuma. Ndagira ngo muri kubabona, nabo ni bamwe baje gushyigikira rero itsinda Vestina and Dorcas. Nabo nyine babagaragarije urukundo rudasanzwe.